Yes, reka nkwifuriza gukomeza kugubwa neza cyane uri hose mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Nkwifuriza ko ibyo urimo kugenda ukora byose bigomba kugenda neza cyane uko urimo kugenda ubyifuza. Wakomeje kugenda ubona ama video ndetse n'amafoto bigiye bitandukanye twakomeje kugenda tukugezaho ahangaha kuri page yacu ya YouTube, aho n'ubundi twakomeje kugenda tukugezaho amakuru agiye atandukanye y'ibyo birimo kugenda bibera hariya ku rukiko rwa Kicukiro ni mu mujyi wa Kigali. Hari harimo kugenda n'ubundi haburanishwa ku ifunga n'ifungurwa ry'umugabo n'ubundi Kazungu Deni wari ukomeshwe nda agarukwa cyane mu binyamakuru bigiye bitandukanye guhera ku itariki ya 5/2023. Aho n'ubundi uyu mugabo ari bwo yataye muri yombi akurikiranwaho ibyaha bigiye bitandukanye. Ni ibyaha n'ubundi ribwo yari amaze gutangaza mu minsi yashije ko ari ibyaha 10, ariko kuri uyu munsi kaba yatangaje ko byamaze kuba ibyaha 12. Aho uyu mugabo rero yarimo kugenda aburanishwa kugira ngo afungwe cyangwa se abashe kuba yafungurwa. Ibi ngibi rero byaje kurangira n'ubundi uyu mugabo wafatiwe igihano cyo kuba n'ubundi yaba afunzwe iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo akomeze kugenda hagira ibikorwaho iperereza ku byarimo kugenda ashinjwa. Ndetse uyu mugabo yaje kuba yasaba kuburanishirizwa mu muhezo, ariko urukiko rwa Kicukiro rubasha kuba rwabyamaganira kure ndetse rubitera utwatsi. Uyu mugabo rero wakomeje kugenda n'ubundi agaragaza ko nibyo yakoze n'ubundi bitamuteye ipfunwe, kuko we yakomeje kugenda agaragara mu mavideo arimo kugenda yisekera. Yaje gutungura abantu benshi cyane, abaturage bagenda bamuvugiriza intoro mu buryo bukomeye cyane, dore ko bo mu byukuri bifuzaga ko uyu mugabo atagomba kuba yaba akiri muzima, dore ko baje rero kuba batungurwa mu buryo bukomeye cyane nyuma yo kubona ko rwose uyu mugabo nta n'umubyiribye mba n'umwe afite, hari umugabo ahubwo umeze neza cyane. Byaje kubatungura cyane rero bakomeza kugenda bagaragaza ko rwose ari ibintu batishimiye habe na gato, bakavuga ko rero umuntu agomba kuba yagirirwa mukewe yagiye agiriramo abandi. N'ubundi bo bifuzaga ko uyu mugabo n'ubundi agomba kuba yakicwa ukabambwa nk'uko yagiye abikorera abandi bantu bagiye batandukanye. Gusa uyu mugabo mu kwisobanura kwe nyuma yo kubazwa impamvu yagize gucya n'ubundi akica abana b'abakobwa ndetse bamwe na bamwe akabica akoresheje cyangwa se akabica mu buryo navuga ko arubwa agashinyaguro, yaje kuba yatangaza ko impamvu ngo yagiye abica ari uko ngo bagiye bamwanduza sida nabo ku rushake, ngo ndetse nawe rero akabasha kuba yabihimuraho akabica. Ibintu ukomeje kugenda ubona ko rwose uyu mugabo yagiye abikora, ariko ukabona ko yabikoze rwose ari ibintu atanafiteho no kuba yagira gucya nka byicuze, bitewe n'uko hari umugabo wakomeje kugenda agaragara ko rwose ibyo yakoze bitamuteye ipfunwe habe na gato. Wagiye ubona amavideo yagiye atandukanye, ugenda ubona ubwo yari arimo kugenda atwarwa n'abashinzwe umutekano barimo polisi, ubwo n'ubundi bari barimo kugenda bamwerekeza hariya mu nzu cyangwa se mu rukiko rw'ibanze kugira ngo atangire kugenda n'ubundi aburanishwa kuri rifungwa n'ifungurwa. N'umuntu akomeje kugenda n'ubundi agaragaza ko rwose nta kibazo na busta yifitiye, hari umuntu n'ubundi ari ukomeje kugenda agaragaza ko ibyo yakoze atabyicuza habe na gato, ndetse ko ashobora no kuba yiteguye n'ibihano bishobora kuba byava mu n'ubundi muri ibi byaha yakoze. Kuri ubu ngubu rero n'ubundi urukiko rw'ibanze rwamaze kuba rwakanzura ko uyu mugabo Kazungu Deni agomba kuba yafungwa igihe kingana n'iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo akomeze kugenda hakurikiranwa kuri dosiye ye ndetse abashe kuzaburanishwa. Nubwo atatangajwe nyine uyu munsi agomba kuzaburanisha kwaho, kuko kuri ubu ngubu n'ubundi akomeje kugenda hakorwa iperereza. Gusa abaturage ni ibintu bataje kuba bakishimira kubona uyu mugabo we yakomeje kugenda n'ubundi agaragara ko nta kibazo na busa yifitiye kuri ibi bintu yagiye akora. So n'ubundi na makuru yakomeje kugenda agarukwaho rero, ndetse n'amavideo yagiye atandukanye, nibyo turakomeza kugenda tubagezaho 5/5 mu makuru yacu ataha uko ari buze kugenda atugeraho. Nakubwira ngo komeza ugubwe neza cyane mu byo urimo kugenda ukora, kandi ari nako nkwifuriza ko bigomba kugenda neza cyane. Gusa ngwibutsa ko n'ubundi niba ari ubwa mbere ugezanga kuri channel yacu, kukanda kuri subscribe kugira ngo na ubu bimwe mu bambere bazajye bamenya amakuru mu bambere, ndetse ubashe no kuzajya umenya amakuru yose barimo kugenda avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ntakindi bigusaba rero usibye gukanda kuri subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel yacu, ubundi ugakanda no kukazogera ko hejuru, ubundi igihe cyose tuzadushyiraho
inkuru cyangwa se ikiganiro no kazajuti kubona mu bambere ndetse twazarusho no kwituma na 5 kuri 5 mu makuru n'ibigano ndetse tuyen tukugezaho umunsi ku munsi ndabakunda cyane mureke duhure mu ndemokrasi weze kubagizweho mukanya gato ya cyane.